Aya basiya. Hey, urebe ukuntu dutangiye filime, si mubizi. Tangire hakuno. Gakweto wanjye. Gakweto mwana wanjye, Gakweto mwana wanjye, hari uri konka hano du cyewe. Baba bambaye imikara, wagira ngo bapfushije, bavuye gushyingura, sinzi. Hano hari abandi nabo wagira ngo nimba basaze, nimba bafite ibiki. Gusa muri filime harimo n'abandi nabo bazinze uturago. Ibi ni ibiki, Banyarwanda? Yehehe, rero ukuntu filime tuyitangiye, ngo mwarebye nyinshi, sinzi izo mwarebye. Iyi ni episode ya mbere tugiye kureba kuri filime yacu bahise ngo iki? Gakweto Bunduki Studio. Si mubizi projet twagiye tubategurira, ukuntu zagiye ziza zirenze, iyi je irenze iza mbere. Ibi ni ibiki, Banyarwanda? Icyo usabwa nta kindi, kora subscribe, ni iki byose, share, comment, ubundi turebane filime. Imana. Hakuno buri muntu afite ibibazo bye, buri muntu ari kwikubita mu icwanga rye, ko bari muri ibyo bibaraguza, bivugishwa ngo nkwe hakuno. Small town called Kulu. Gira ngo wumve amagambo dutangiranye filime hano, witwitonze, wumve gake bucece. Hey. My name is Gakweto. Ati izina ryanjye banyita Gakweto. I born in small town called Navukiye mu kagigi gatoya, ahantu mu cyaro, Kulu Village. ahantu bita muri Kulu Village, mu cyaro bita Kulu. Mama we, Thousand Hills Entertainment, Soroba Films. You ever heard the story of Gakweto? Ese wigeze wumva inkuru ya Gakweto? Abagiye mwumva iyo nkuru, abantu mwize segonderi, especially abantu mwize ama boarding schools, mwagiye mwumva ngo Gakweto wari ukuntu nijoro abana baryama ngo bakabona ikintu kigendagenda mu madortoir, ngo abana bagashidukira hejuru, bakarara barota ibintu bidasobanutse, byose bikitirirwa uwitwa Gakweto. Mama we, Gakweto sasa yagarutse muri iyi filimi, ngo izina rye bamwita Gakweto. Yavukiye mu giturage bita Kulu. People, they take it as a myth. Abantu benshi ubundi Gakweto babifata nk'aho ari igihuha kiri aho tu. Did you experience it when you were at school? Ese ukiga muri segonderi ku ishuri, ibyo bintu wigeze ubinyuramo? Ibyo bintu bifiteho amakuru? Ibyo bintu urabizi cyangwa wagiye ubyumva n'abandi gutyo? Soloba Films, Gaheza Simba, ubundi twirire show. The true is, I am Gakweto. Ukuri kwa nyako ni uko ari njye Gakweto. Hey. Gakweto hebe hakuno, sinzi, ariko episode ya mbere kuri filime yacu bahise Gakweto. Urebe ukuntu filime tuyitangiye akantu ku kandi. Gutangira sasa, dutangiriye hakuno. Hari ukuntu buriya ubuzima bugenda bukivangavanga. Kararinga Ibunduki Studio nibo bakararinze iyi filime, bayiha kurera uri kuyibonana. Hakuno King Platinum na Bunduki, iyi niyo filime ya mbere mu Rwanda yahaye akazi abantu benshi kurusha abandi bose. Niyo mpamvu njye set design amazembe kasamutwe. Reba filime witonze. Hakuno hari abantu benshi basaga nka 400. Nababwiye ngo iyi niyo filime ya mbere mu Rwanda yahereye abantu benshi akazi icyarimwe. Ure kuzana amafaranga ngo dukore filime nzima mwibaraguze. Tangire hakuno, abazinze utwangushye bose bambaye imikara. Sinzi nimba ibyo bintu muri kubibona, bose bambaye imikara, nta n'akandi kabara bambaye. Noneho si imikara gusa, bambaye n'utuntu tw'udusiripa tw'udukamba mbiri, mu Giswahili bazita kamba mbiri. Si ibyo byonyine, hafi ya bose biyogoshesheje ibipara. Abatiyogoshesheje ibipara bambaye ibindi bintu by'ibitambaro bateze mu mutwe, utamenya ibyabyo nimba aba bantu bagiye he. Gusa ukurikije uko bazinze, ukurikije ukuntu bahetse utwangushye, ukurikije ukuntu babunze uturago, bisa nkaho bahunze, bisa nkaho bavuye iyo babaga. Ibi ni ibiki, Banyarwanda? Hakuno buri umwe ari kugenda ibye, bisa nkaho ubuzima butabamereye neza. Nimba byagenze bite? Urebe filime witonze, gake gake, bucece. Hey! Sinzi. Gakweto episode ya mbere, filime yateguwe na Sorobari, nawe nyiri filime. Hakuno tu kwereka hano hari irindi shyamba riri hano ririmo ikintu kigenda gutyo gikurura inkweto. Barakwereka iryo shyamba rimwe ni iry'abahunze, nabo bari kwinjiramo. Abahunze nabo bari kwinjira muri iryo shyamba. Hey! Iyi si episode ya mbere. Ndaje mbereke ukuntu tugiye kureba filime twitonze, gake gake, bucece mu gace ko binjira mu ishyamba. Uko bari kwinjira mu ishyamba, ishyamba binjiyemo hari ikibareba cyambaye gutyo, gifite amaraso ajojoba ahantu hose. Director Sorobo niwe directinze iyi filime, niwe executive producer washoyemo. Hakuno ko bakaje, aho kugira ngo barenge ishyamba bakomeze barisohokemo, baje hakuno bacumbika mu ishyamba, aba ariho bashinga inkambi. Du hakuno hari umugabo ureba gutyo, du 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 du. Isi hari ukuntu isi isharira. Do dore umugabo ukuntu areba, do menyo yashizemo, dore ukuntu areba, dore ukuntu areba, do isi yaramushaririye shaho. Nyagasani, ibi ni ibiki Banyarwanda? Do hakuno baraje bacumbika muri rya shyamba twabonye ririmo ikintu kiri kubareba. Yehe! Tega amatwi mwese munyumve hano. Hari umugore waje hakuno. Ni kuva kera uburyo nabayoboraga mu giturage aho twabaga. Bisa nk'aho uyu mugore ngo ari we wabayoboraga iyo babaga mu giturage. Batuje duhungira hano twese. Baje bahungira hakuno. Ndagira ngo wumve amagambo y'uyu mugore. Aha tugiye kuhagira iwacu, nta muntu uhadukura n'uyu n'umwe. Uko nabayoboraga neza niko ngiye kubayobora. Hakuno. Ninjye kiongozi wanyu. Yipanga akazi. Ubu rero tugiye kureba akababaro dufite, tubane neza. Kurambona kiriya kigore ukuntu. Sasa uko umugore yivugishwa ngo nkwe ngo nkwe, turariho tukiri. Hari abatari kubyumva kimwe nawe. Uriya mugore wivugishwa kuri atekereza ko twe turi akarima kase yivumburiye. Emezi n'ubwishongo. Basangiye ubusa bita n'ibisambo do. Batwikiye imiryango, batwikiye inshuti. Sasa ndagira ngo wumve hakuno. Abavandimwe. Impamvu bimukiye hano utagira ngo ni iyindi. Abavandimwe. Aho bavuye biciwe imiryango, biciwe inshuti n'abavandimwe, biciwe abana, biciwe abagabo, biciwe abagore. Bo baje bahungira hakuno. Nimba bishwe nande, nimba byagenze bite? Umeka nona. Uyu mugore ngo niwe wabayoboraga mu giturage. Ashima Imana, avuga ati yakoze mu giturage aho twabaga. Hakuno do wa mugabo isi yashaririye, do amenyo yashizemo n'uburyo abaye menshi, asigaranye mu kanwa ni nk'amenyo kenze. Egeye utuyobora. Ayabara. Ntanakuzi aha mu ishyamba, ntuzahanyura, ntuzanansohokana. Shizemo umugabo wawe yapfuye. Sasa usibye n'abagore batari kuvuga rumwe n'umugore ubayoboye, n'abagabo ubwabo bisa nk'aho batari kuvuga kimwe nawe do. Noneho ikintu tugiye gukora ni ugushyira Umugore uri hano azi ngo aracyayoboye, ntazi ko ingoma zahinduye imirishyo do. Ntihagire umuntu ukora ku kintu cya mugenzi we. Usanga hari uwagikozeho, jye nawe tutapambana muri ubu. Turabonana umuntu ujya kumenyera undi. Tugiye kuva aha ngaha, tugende turebe ahantu dushinga ibirindiro haba iwacu. Bari gushaka inkambi. Cyo gukora. Bari gushaka aho baryama bakaramuka kabiri, kubera ko aho bari batuye ngo biciwe imiryango. Nimba biciwe imiryango n'abandi, nimba bahabavanye bashakaga iki, ntawamenya. Gusa mwicare, icyo usabwa nta kindi, urakora subscribe kuri YouTube channel, ubundi filime tujye tuyirebera ku gihe. Si iyi yonyine, mwibutsa abantu mushaka no gushoramo biremewe. Abantu benshi shaho, benshi shaho do. Ntabwo ari umwe, si babiri, si 10, si 20, si 30, bagera nko muri 600. Muri kubibona siko mba numva nshaka mushaka guhakana nk'aho njye namwe twiganye. Muzi imibare yanjye nyibara gute? Hakuno kize gutya, kize gutya do. Bakomeza urugendo binjira mu ishyamba rwagati. Twe twabibonye, hari ikintu kiri kubareba. Ibyo barimo ntabwo babizi, ariko hari ikintu kiri kubareba. Hey! Rebe mu ishyamba uko bagenda do, uko bagenda mu ishyamba do. Bageze hano mu ishyamba. We we we! We wa mukiga, hagarara hano! Uratinyuka ukanga Kigoryi, urakandagira ibyanjye! Jye nawe dufatanyije imari, jye nawe twacanze umutungo wa kigoryi we! Ntabwo ubona, ntabwo nabishaka, ntabwo. Mu ishyamba hakuno batangira kubishwaniramo. Kigoryi we! Ntabwo nabishaka, ntabwo ureba umutima. Hari ukuntu buriya umuntu agutaraho umwiyenzi, ukabibona ko ari kugutaraho umwiyenzi. Tekereza gukandagira umukeka gusa, noneho uri no hasi ku butaka ukarya ikizigara gutya. Kigoryi we! Karitsiye ntabwo nagukunda. N'ubundi we sinanagukundaga, wowe kapfa we, toka! Kigali we tu, abantu bagira urwango rwo mu mutima utamenya ahantu baba baruturumbura. Tekereza gukubita umuntu ugahita unamubwira uti: "N'ubundi muri karitsiye sinagukundaga." Mu magambo make, ubwo amuciye urwaho yanamwica tu. Buri muntu hano yifitiye ibibazo bye, buri muntu hano yifitiye ibibazo bye. Magara yaterewe hejuru, bivuze ngo buri muntu agomba gusama ye, buri muntu agomba gusama ye. Iyo amagara aterewe hejuru, ucunga yawe aho agiye akaba ariho ujya kuyasamira, ay'abandi ntabwo aba akureba. Kwereka hakuno ibyo bimaze kuba, twigarukire hano. Wa mugore ngo w'umuyobozi wabo twabonye abahereza speech wa jana. Ngo Mira. Uriya muyobozi. Nabushatse hose nakubuze. Wa mugabo twabonye w'amapengu mu isi yashaririye. Aba bantu uri kuyobora. Ariko nawe ngo ntabwo ashaka kamuyobora cyaje hano n'ubugambo. Byiza. Wumva ubugambo, buriya ururimi ni rubi. Baga ntabumvishe iboganiza, harimo n'abadashaka gusohokamo hano. Wumve, kandi uyu mugabo nawe twumvishije ari mu bavuga ati: "Ntabwo uzatuyoborana." Mugabo None harimo- atangiye kuza guteranya avuga yuko Ku ruhande- ngo batamushaka kandi nawe ubwo atamushaka. Kuvuga ngo Barata nkubwire ngo inagire, ngo inagire, ntagire. Ni ukwitondera ibintu uri burya cyangwa ibyo uri bunywe. Batazanakuroga, nta wamenya baguhereza cishwa hada. Nkibayobora ni gutya bari bameze, sibyo? Rero ibintu by'amagambo ni iki no kuba bangirira nabi ndabizi. Ese wowe uje kubimbwira uri shyashya? Si nk'ibyo rata, si nk'ibyo. Kandi yabaga yanyerera nijoro. Nawe twamubonye arimo avuga uzatuyobora na se, hari ukuntu noneho Kubayobora. avugira mu bihango ukumva si biri no kuvugika neza, uzatuyobora na se. Kandi mbayobora neza mu rukundo, gushyira hamwe, buri kimwe cyose. Hakuno umugore we afite nyine indangagaciro za kiyobozi, ariko abantu bari hano Barimo baravuga ngo ari abagore numvishe batabyumva, ari abagabo ntibabyumva. Kandi ngo- Ikibazo. Oya, byihorera, ibyo ndabishyira ku murongo. Ahubwo ni ukumenya uburyo mbana nabo. Nawe ntabwo nkwizeye neza. Jewe se? Cyo genda, ndakomeza. Igendere sha, ntaribi nawe twakubonye. Wawe da. Igendere ntaribi hakuno sho. Wirinde. Mabuja, njye mpfa kuba nkurabuye singa akarago k'iwacaho yep sho yep. Gusa iri shyamba baje gukambikamo, baryikaragamo bataryikaragamo, buriya nta mujyi ubura nyirawo. Kwereka tuvuye aho ngaho, tuvuye aho ngaho, garukira hakuno mu ishyamba. N'ubundi turacari mu ishyamba rimwe hafi aho hamwe. Hano umukobwa uri kugenda hano tu mu ishyamba, hano umukobwa uri kugenda hano mu ishyamba kubwaza kwihengeka, hari icyamubonye, hari icyamubonye, hari ikirana kirano cyamubonye. Kiza hakuno do curubaru, ni ibya curubaru. Kambomoje wowe kubita kuri ka hakuno tu, hakuno mu ishyamba. Buri muntu afite gahunda ze, ariko se wampaye ibyo umpereza ukareka kwigira igufwa, aretse kwigira ingona. No kugorwa bingana gutya. Ase mana yanjye, hakuno umukobwa arataka, bitanga iki? Bashaka ibya curubaru namwe murabizi ntibajya babura, cyane cyane mu bihe nk'ibi ngibi hari ubuyobozi buba budahamye. Hari ukuntu uyafite yivumburiye iki n'iki n'iki tu ushobora no gukiniga umwana w'abandi, yo kiniga umwana w'abandi ye. Wampaye ibyuma ariko ukareka kwigira shwi, ko n'ubundi nanjye ndi umwana nk'abandi, navukiye 9. Nanjye ko navukiye 9 nkakwereka utuntu ye si kimpenere nabanje Imana. Waretse kuniga ugafata ku Wafashe ibyo ufata ukareka kuniga basi. Kwa kuntu usanga nta yandi mahitamo usigaranye, ukavuga uti: "Nyica vuba basi," ariko byibura udasa utankubise. Ku Mana, kubera iki ibibazo biri? Ikigabo cyaje hakuno, buri muntu hano aba afite gahunda z'utamenya. Ikigabo cyambaraga sasa tuvuga tugaruke hakuno, hari abandi bari hakuno. Urebe filime witonze. Mubwire. Nabo bagabo mwasize imiryango yanyu, ahantu twavuye murahazi. Mugabo uri hano. Nta mpamvu yo kwirirwa n'umugore. Kinga mwe abantu b'abagabo mungana gutyo, mwujuje Nanyumva. inkoroboyi, mwujuje intoryi mu nkoroboyi, gute umugore abayoborana? Umugore ntabwo yatuma. N'ibitwe bibi wayo ni ibigeteri by'amapine y'amagare. Oya. Umva rero mbabwire, nta bintu byinshi mvugana namwe. Mugabo uri hano. Niba muri tayari Nawe yifite propaganda ze. ejo Yes. Uriya mugore ntabwo tumushaka. Uriya mugore gutya tuyoborana turi abantu b'abagabo. Uranyura Dufite agasura, ariko ubona ko n'ubundi katavuga rumwe n'ubutegetsi, muri kubibona. Ko twebwe Umugabo n'ubundi ukuntu asa ntabwo yavuga rumwe n'ubutegetsi kabisa. b'abagabo tugomba kubabikamo ubwoba. Uzana ubugoryi tukamumena, ushaka kuzamura ijosi tukashyira hasi. Cyewe. Urabyumva? Niko biri. Uri tayari? Hakuno afite agatsiko k'abagabo nka bane, batanu. Turi bubishobore. Ndiwe ndabayoboye, muranyumva neza? Mu Tayari. kugendera ku itegeko. Ahita yipanga n'akazi, ni njyewe ubayoboye. Nimba udashaka kugendera ku itegeko ryanjye, njyewe uriya mugore ndamushyira hasi mwese. Twese. Turafatanya. Turi hamwe. Twese. Turi hamwe. Hasi. Sawa, ikintu rero ni iki ngiki. Abaturage tumubake mu bwoba. Tayari twahuye n'ibibazo, imiryango yabo nayo ntayo bafite, bafite ubwoba. Iki ni cyo gihe cyo guhaguruka tugahagarara nk'abagabo. Uranyumva neza? Yego. Najyaga mbivuga ukuntu. Ibyo byarabaye. Kumbe barakwereka hakuno ari uwageze kuri curubaru abirya umukobwa bitama amarira, yabiriye abitama amarira. None ndabibonye. Ikibazo ikigabo cyaje hakuno, byambaraga namwe murabizi, cyagiye ku kana kabandi gitangira kukaviyora. Nababwiye ngo mu bihe nk'ibi ngibi haba hari n'umutekano udahamye, buri muntu aba yifitiye gahunda ze bwite. Nkawe undi wigeze kujya kuri stade akandika ngo aha hafashwe, stade yari yayigize akarima kase, ngo aha hafashwe. Iki nacyo cyaje hakuno gifata aho ngaho, cyafashe umwana w'abandi ku ngufu. Umwana yararize, ntawe uri kumutabara, yasakuje, nta n'uri hafi aha. Ikibazo urebe. Twebwe nta mva, nta mico twe dufite. Hakuno aba nabo Aba bantu tugomba kuba baracyari kugambana, buri umwe afite ibitekerezo by'undi bye. Abagambana bakomeje kugambana, abafata ku ngufu bakomeje gufata ku ngufu, ababunze umugambo nabo bari kububunza. Nta mikino, ni wese turiteguye, twese turi tayari. Hakuno abantu. Kandi iyo nama uduhaye niyo, iyo nama niyo. Guta umugore tuyoborana kariho bahera badukubita inki mu matama. Niko mwabikora kimwe, kandi mbabona muri amatage mwabimara mwe. Ibona aha ngaha. Aya. Naho rero uriya mugore Yego. hasi kino ulinzi. Hasi. Chini ya ulinzi. Tayari. Mugere mu makandamize bari abantu. Yes, turi tayari, turi tayari, turi tayari, tugende. Fashe umwanzuro, barigumura. Guta umugore tuyoborana turi abagabo dufite ebyiri twihingiye mu murima ze twejeje. Ikigabo cyaje hakuno ku mwana w'abandi kimufata ku ngufu do, kirangije rebe kana kasigaye kanegekaye, kasigaye kanegekaye, kavuyeyo. Cyane agakomerekeje kana kavuyeyo kakomeretse, nimba cyasohoraga imisumari, nimba ari garafezi, nimba ari amatsinga, sinzi. Cyari kirimo kikabwira ngo reka nirange. Tuve aho ngaho nanone twigarukire hakuno, ruryamye hano, undi waje hano do. Uza wicara ushaka icyo? Shaka icyano wowe, ni umusaza uri hano. Umusaza, gisaza. Igisaza ese umenye. Mvira hano. Pfira hano, pfira hano. Uvuye ni iki kikuzanye aha ngaha? Umusaza uri hano. Urabona njye ndi guseka? Urabona ndi guseka njye nawe? Ubona aha ngaha twaje Kivuye gufata umuntu ku ngufu kiza hano. Cyangwa iyi matera? Umusaza wiryamye hano. Byemere ko ngenda iseri. Muze nkwemeze, si matora nyitsinde. Akicara. Nyitsindire nkwemeze ko njye nta mikino, utari iby'upfuye arya iby'ugiye. Kubundi vie. Haviye. Akamubaza. Umusaza uri hano. Umugore. Gira umugore muze. Aho twavuye, ndakeka nawe ariho wavuye. Bisa nkaho batanavuye hamwe. Umuryango wanjye wose bawumaze. Nayo ifite abana beza. Umusaza. Ufite umudamu mwiza. Buri muntu afite agahinda ke. Baje barabatwika. Impamvu narokotse ni uko njyewe ntari mpari. Zeni yari ahari nawe, niyo mpamvu yarokotse. Arihangane nyine, turi turya ubuzima bwo Ayihangane muze, reka twisungane. muri iri shyamba. Twisungane. Ngaryama nta kibazo. Aryamire ntaribi, turebe icyo bizakumarira. Musaza ntabwo azi ko kivuye no gufata ku ngufu. Rebe ibyo byarabaye. Garuke hakuno. Yesu Kristo. God. Umwana bavuye gufata ku ngufu yaje hakuno ari kubyineka. Ngo bigenze gute? Bigenze bitawahora n'iki se kuhendewe mu isoko ataha atonganya inzira? Mbwira, mbwira, nta Taha witotomba, ubu bampendaga ndeba he. Ndi umuntu mukuru. Ajano. Umubyeyi nkugira inama, bigenze gute ngo mbwira? Umwana yabuze nuko abivuga. Utari kumbwira. Wahora n'iki? Rurabaye. Yesu we, nyine byagenze gute ko ndeba ufite amaraso? Bigenze gute? Huye n'ikigabo. Subiza, mbwira, mbwira, humura, humura, mbwira. Hari ukuntu inkuru buri ukuntu uyivuga. Tuzi, tuzi, mbwira, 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 bigenze gute? Ngiye kwihagarika nsangayo umuntu. Ntabwo nzi ko yari Hariya, hariya, hariya ku ishyamba? Jesus. Uwo muntu ameze ate? Ihangane, ihangane, tuzi. Ni ubwa mbere ndubonye, ariko isura ndayizi. Ni Hanyuma? ubwa mbere yaranamubonye, ariko isura yayifashe. Buriya uyoberwa ukwibye, ntabwo uyoberwa aho na imini, ntabwo uyoberwa ukwibye, uyoberwa aho aguhishe. Dore ukuntu angize. Ku ngufu. Nimba ari amatsinga, nimba ari imisumari. Ufu ari muri bano twe turi kumwe mu Mu bantu twazanye hano muri iri shyamba, yasanze umumama uri hakuno. Kubera nyine Gusa kumutakira nyine nk'umwana atakira umumama mukuru. Ikibu. Wasanga uyu yari n'umujyanama w'ubuzima aho baturutse buriya, sibyo? Wenda nibyo, nibyo, nibyo. Wamufashe isura? Wamubonye gutya? Isura yayifashe. Buriya ntabwo wayoberwa umuntu waguhemukiye uko byagenda kose. Gutya vis-à-vis? Cye namwiboneye. Okay, hakuno barakwereka muri iryo shyamba do hari igikurura inkweto gutyo gifite nimba ari akayunyuzo, nimba ari urukezo n'akantu k'akanyundo do kiri kuzenguruka mu ishyamba. Ishyamba binjiyemo twe ntiturakibona, ntituzi ngo ni ibiki. Kwereka hakuno hari icyapa kivuga ngo gasopo, ahantu kuhagendagenda ntibyemewe. Wamubonye neza? Wamubonye isura ye uyifite mu maso? Je namuriye kopi, isura nayifashe. Ndagufasha kumushaka, sibyo? Ndagufasha kumushaka, wigira iki? Bamukora ikisi? Ihangane, ihangane, kandi unyumve, unyumve nk'umuntu mukuru, ihangane, si? Ebe. Nanjye ndi umubyeyi, birambabaje, ariko birambabaje rwose, Mana. Kandi abajya kuba ababyeyi baca muri izo nzira, none se? Birambabaje ni ukuri nk'umubyeyi. Hari umubyeyi w'isugi ubaho se hakuno? Ihangane, mwana wanjye. Ihangane, mwana wanjye. Ntabwo Ahora n'iki ko babitayemo ibiki se? Urumva baba wari kwihangane, reba ukuntu kikugize. Ukuntu kigize undi mwana curubaru. Ihangane ariko. Ibya curubaru da. Ndagufasha tumushake, sibyo? Ihangane. Hakuno. Ihangane, mwana wanjye, ihangane, sibyo? Ebe. Uri umuvandimwe kuva turi hano mu ishyamba, ihangane, sibyo? Ihangane rwose, humura, ubuzima bwawe bw'ejo hazaza buzakunda, sibyo? Sibyo? Ihangane, ukomeza kurira. Ukuntu noneho ibi bigabo bifata ku ngufu buriya biba birwaye n'ibirwara Nanjye nu byandurira mu ki n'iki n'iki n'iki. Wowe. Ikibazo ibyo byarabaye, wafashwe ku ngufu afashwe ku ngufu. Hakuno buri umwe yagiye yihengeka aho abasha kubona hari agacucu, ku buryo hari n'abari kwisanga ari bonyine mu ishyamba. Kumbe barakwereka hakuno, barakwereka hakuno hari uryamye hano wihengetse hano, hari uwihengetse hakuno, hari uwamuje hejuru do cyamuje hejuru. Reba filime witonze, reba umugabo hano n'ikiwarata. Dufite ukuntu azunguza urutwe, dufite ukuntu azunguza urutwe. Zamura inyundo, zamura inyundo, sinzi, sinzi, ariko boko bwonka bugira igikoma. Nyagasani! Hey! Bwonko arabumena, bwonko arabumena. Mana y'isi n'ijuru, ubwonko yarabumennye n'inyundo. Yehehe! Rabira n'inkuba zigakubita. Dore ibyinyo do gihita gicaho cyirukanka, hatagira n'uza akagisanga hano. Uyu nguyu mu bantu bimukiye muri iri shyamba ntago yari arimo, bivuze ngo bamusanze mu ishyamba. Umenya ariwe twabonye ari Rero tugaruke hakuno. Mwabibonye ko ariho twafashe, twagize mu rugo, ubu ni ukuhaba Umuyobozi hano. neza mu mahoro, dushyira hamwe mu rukundo. Mwabibonye ko imiryango yacu yose yapfuye, nta muntu Umuyobozi yaje hano gukoresha inama nk'abantu bimukiye ahantu vuba. dufite umwuka duhumeka. Yep. Rero mwebwe muhari mushime Imana ko muri bazima. Ubu tugiye kubaha twubake ubundi buzima kandi tubeho neza. Hari ufite ikibazo? Hari ufite ikibazo muri mwe? Yego. Yagifite nyeri. Ikibazo nari mfite, hari abantu mo hano turi kumwe. Bashaka kutwibira ibintu byacu, kwihanira byaba. Ega ngango ntaho atabyaye. Oya. Twihanire se? Kwihana ntibyemewe, cyane ko numvishije ko harimo ibintu by'amagambo, utuntu tw'utubazo turi inyuma. N'udutiriganye. Ko turaza gushyira hamwe mu gukemura iki ibyo bibazo bihari. Ugira ikibazo. Ako sha, mujye mubereka inzara yanyica, mbona abaturanyi batetse. Murasetsa, murasetsa. Hakuno kwereka iryo shyamba rimwe nanone hari uwambaye ingozi y'amavuta weto n'ingutiya, uwambaye ka kagozi. He jana jana ari guceza. Do umugore uri hano yambaye akagozi k'amavuta, mwakabonye k'agataliyani kuri hano. Sanze wa wundi bakubise inyundo mu mutwe hano kuri uri mu ishyamba. Yebe kora hano, yumva ni ubwonko karabaye. Nikanze, nikanze cyewe. Gakweto mwana wanjye. Gakweto mwana wanjye, bisa nkaho cya kigabo twabonye cyishe uyu nguyu ari cyo Gakweto. Kize gutya umugore ati: "Gakweto mwana wanjye, ibi ni ibiki wakoze? Gakweto, ni ibiki wakoze?" Tu gore yarikanze ye, biramurenga, biramurenga nawe tu, byaramurenze. Gendana ibicupa, nimba ari umusazi, nimba ari umupfumu, nimba ari umucuraguzi, nimba ari umurozi. Gakweto mwana wanjye. Gakweto, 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 ibi ni ibiki wakoze Gakweto koko tu? Bari gutanga ibitambo mwana wanjye. Hebe ye, sinzi. Dore hano nimba ari umusazi, nimba ari umupfumu, genda atoragura ibintu. Ariko yabonye uwapfuye hano ahita amenya ko umwana we ari we wamwishe. Ati: "Gakweto mwana wanjye, ibi ni ibiki utangiye gukora? Gakweto, Gakweto mwana wanjye." Ngine gire, ngine giri, ngine giri. Yambaye akagozi k'amavuta, muba mukabona icyangwa ahantu hose ubundi kiba kigezweho. No. Hakuno mu ishyamba. Hari undi ufite ikibazo? Yego, njyewe mfite ikibazo. Ibibazo hano ni nka miliyoni. Rero mfite ikibazo, urabona hano njyewe urabizi n'aho twabaga hose ntabwo namenyereye kujya mbana n'abantu baza bansagarira. Bakinga bakumenyera gute? Nzankura ku kintu cyanjye icyo ari cyo cyose. Nzajya muha nyina. Bita mvunagura. Nkubitira kwica. Si uko bakemura ibibazo, si n'uko babana gutya. Hari ukuntu erega leta muhagera umuntu yamaze kwihanira. Hi. Ni ukugendera kuki? Ku itegeko, sibyo? Ukuntu rero do. Ikindi kibazo? Ndahari. Yego, nawe baza. Natwe rero ntitukwemera nk'umuyobozi. Beti kabisa. Gutora. Ubundi wewe watowe nande? Ninde wagutoye? Reka reka, ntago tukwemera. Reka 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 reka. Wewe uri kwipanga akazi, ninde waguhaye ijwi rye se hano? Ntabwo tugushaka. Ubu aka kanya mubaye iki? Akanya mupfuye muranutse. Umuyobozi ni ugusakuza? Mureke icyo kibazo tuzakigaho ejo. Abanza rye manda y'uyu munsi nyine. None se hari n'ukuntu abantu mutavuga rumwe uhita ubavana mu nzira kuri uwo munsi, kandi aba ariyo gahunda. Kwereka hakuno mwamugore aje hakuno avuga ati: "Gakweto mwana wanjye, Gakweto, wakoze ibiki?" Du. Gakweto aba yaje no kumedita, ari kwiyotera akazuba gake gake. Gakweto, Gakweto. Aho ngaho ibintu uri gukora, ibintu uri gukora. Gakweto hakuno tu tu. Cyangwa wari waransezeranyije, cyangwa waransezeranyije cyo kuzana muri aya mashyamba, wambwiye ngo iki? Wambwiye ngo iki? Yebe Jehehe. Mama nawe afite ukuntu ibifukunyu bimufata bikamuterura bikenda kumudunda. Twari ufite imyaka 7. Gakweto, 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 Gakweto koko. None ndebera ugiye kwisaziramo. Abana b'abandi barabamaze. Abana b'abandi warabamaze, Gakweto. Kwiga byarakunaniye, Gakweto. Bisa nkaho uyu mugore yazanye Gakweto mu ishyamba ari kumuhungisha isi y'abandi bantu we. None Gakweto yari yibereye mu ishyamba yipoweye, agiye kubona abona barizanye. Nyabarongo yicuye yizaniye, ntago Gakweto ari we wagiye kubareba, wapi. Kweto, nagira ngo nkubwire ngo Bizanye hakuno. Hagarika. Bizanye hano hep, sinzi. Uyu mugore tuzamukizwa. Mwereka hano, ngwino hano, ngwino hano nawe, ngwino hano. Umugabo waje ashinguzayo hano umugore umwe muri ba bagabo twabonye uri kugambana. Gusa uyu mugabo ese kuri kurankurura ku cyumvanye mu bana? Ase we, kunkurura nkaho ndi agatebo batiruye. Nahereye nkubuza kwirirwa muri Ubugambo bw'abagore sinakwiye. None se nakoze iki? Hagarika. Ye. Hagarika. Gakweto, rekeraho. Hasani, hagarika, nakubujije, ntugere Ye. Sinzongera kukubona wamennye amaraso. Iyehe. Hagarikira aho ngaho, hagarika, haguruka, hagarika, haguruka, hagarika, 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 hagarika. Hakuno umugore nawe bya bipfukunye bye birongera biramwegura. Do, ufite ukuntu afite nimba ari ibigashari, nimba ari amahembe, nimba ari ibigushu. Hagarike. Gakweto, rekeraho. Gakweto, rekeraho, rekeraho. Gakweto rwose, rekeraho. Do, umugore nimba acuragura genda, ni ibintu utamenya. Gakweto. Ye. Hagarikiraho, hagarikiraho. Niba udahagarikiraho genga nyoko ndakuvumye. Gakweto nawe afite ukuntu yiruma iminwa, menye nawe bigashari biba bimuhagurukije. Bari umuryango we wabo wa Gakweto ntabwo ari shyashya, iyo harimo ibintu by'amahembe n'ibiki byose, reba. Bari abagore mwamwe murarwana n'iki? Barimo no gusebya gute se? Nese nkwe mu bandi. Ntazi umurutuza. Bari mbanze mubwire. Agatebo batiruye nabi. Abagore kubera iki? Hari gahunda dufite, uri kunyumva? Dufite gahunda yo gukuraho uriya mugore. Mukwinda bari mu bari kugambana, bamwe bavuze ngo nta kuyoborwa n'umugore wanyu. Y'amagambo. Ibyo se ni ibiki byo kuyoborwa n'umugore yaririmbye? Bora kubera ko yabanaga n'umugabo we, none nawe agifite gute yakomeza kutuyobora turi aha ngaha turi abantu? Nimba twaramwubahiye umugabo we se, ni ngombwa ngo na hano atagifite umugabo aze atwigireho? Ubugambo bwawe na bariya bagore simbukeneye. Atwigireho ndabaga. Yo kugira gute? Yo kumukura ku buyobozi. Hakuno. Abagabo ubu ngubu ntawe bakiri kumwe, gute yakomeza kutuyobora twe turi abantu b'abagabo? Akuriya mugore Se yatuyoboye. uyu ari umugore n'umugabo we, sinkavuge ngo umvugiremo. Neza. Gute se nyine? N'aha ngaha kandi Umva rero tumaze utatuyobora neza. Reka nkubwire, narakurongoye ntiwandongoye, ungendere gake cyangwa nzibera umugore wowe ndo hey. Eriki se? Atuyobora Ariko ubundi wabaye ute? Kuki utanyumva? Ikihe kibazo? Hariho gahunda yo kumukura ku buyobozi tukayobora nk'abantu b'abagabo. Ejo bavuze yuko hari gahunda y'iki yo kuvuga kuri kiriya kibazo bari abaturage batanze, ejo agomba kuva ku buyobozi. Ibuke mu nama bavuze ko ikibazo cy'ubuyobozi Gahungwino. bazakiganira ngo yange inagire inagire inagire. Wowe uba ugomba kongera inyuma nk'umu Inagire. None se nutanyura inyuma ninde uzagenda inyuma? Ariko ihangane mama, ihangane. Kimaze kumurya urushyi. Ni uko utanyumva riga, ni uko utanyumva. Cyazo cyawe wumva nabi, wumva nk'isave hi niko. Basi unyumve. Hakuno rebe, hamaze gufatwa umwanzuro ko uriya mugore agomba kuva ku buyobozi. Gusa tubonye ikiri kwica abantu mu ishyamba, bakise Gakweto. Do, bwatinze, Gakweto hakuno aracyonka we. Do yewe. Gakweto mwana wanjye. Gakweto yaje hakuno. Mwana wanjye Gakweto, mwana wanjye. Gakweto baramwonsa. Ndagira ngo nkubwire ngo Ye. ibintu urimo bire. Nyagasani, do. Here primary wica abantu. Ibaze ko Gakweto acyonka, do. Segonderi ukica abantu. Areshya gutyo. Ubu urakica. Primaire byaranze, segonderi ucica abantu, n'ubu uracica abantu, Gakweto. Narakubujije. Ye Yesu Kristo, duhure muri episode ya kabiri. Yari episode ya mbere. Bibutse iyi filime igiye kugica kuri Soroba Films guhera kuri episode ya mbere kugera ku ya nyuma. Ciao ciao, bye bye.